hanze ya biriya birindiro by'ingabo ngo kandi zo drone ngo zangijwe cyangwa se zasenywe asisi ingabo za yase rwose ngo zongiye gukezwa n'abaturage nyuma yo gufungura umuhanda wari wafunzwe na Bazarendo mu gihe mu minsi yashize umunsi M23 akazi kayo karangiye cyangwa M23 ikajya muri za nkambi bajya bavuga nubwo itabikozwa cyangwa se wendi ikavuga iti cyangwa ikirukanwa nabyo aho yatangaje ejo kuwa kane ko hari ibikorwa byadutse ngo byiri gukorwa n'ingabo za East Africa ngo zirimo reka twongere tubasuze tubahe ikaze inshuti bakunzi ba Bwiza TV na bwiza.com. Uyu ni umwanya w'ikiganiro uruvugiro, ikiganiro kibageraho kuva ku wa mbere kugeza ku wa gatanu. Twa duhereza ikaze n'ubundi abakunzi bacu batari bake nk'uko njya nkunda kubigarukaho bari imihanda yose mu Rwanda, hanze y'u Rwanda, ubwo ndi kuvuga mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba, West Africa bariyo ndetse no mu majyepfo ya Afurika, ariko tutibagiwe ibwotamasimbi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, mu Burayi bwose. Ubwo iyo tuvuze mu Burayi hari abakunzi bacu bakadasohoka bari mu Bubiligi, mu Budage ndetse Norvège n'ahandi hose hagiye hatandukanye. Tubahaye ikaze muri iki kiganiro ndi kumwe na mugenzi wanjye Denis Nsengiyumva. Denis, amakuru yawe umeze ute? Amakuru ni meza. Biragenda? Biragenda, nuko narabona ahantu njya kuganura. Ariko rero ahantu hose nagiye mbona hari amasite agiye atandukanye. Hari abantu badutumye ariko sinzi nimba amasaha n'akazi biri budukundire. Niyo mpamvu twebwe nyine bavuga ngo abanyamakuru ngo bameze nyine nk'abasirikare bakongera bakamera nk'abaganga. Ariko nanone ntabwo biba byoroshye, urabona yuko no mu bihe byose bikomeye tuba duhari. Abantu abanyamakuru baba bahari, abaganga buriya nibo bantu bashobora kutagira off zigiye zitandukanye ndetse ariko buriya hari n'abandi bantu bibagirwa buriya abasekirite sinzi ukuntu nabyita, ariko yaha byose hamwe urumva yuko biba bifatanya kuzuzanya kugira ngo nyine arusheho kugaragara iterambere ry'igihugu. Ariko se usibye kuba badutumiye wenda ariko ntitubone umwanya, reka ntibyatubuza kwifuriza abanyarwanda bose muri rusange umunsi mwiza w'umuganura. Karuka carara rwose kabaryo. Akuvuze karuka carara. Sije merukira aruka carara Denis. David ne yahoza ambaza ngo bavuga aruka carara cyane rucakarara. Sije merukira aruka carara. Ni kera cyane rwose. Ariko rero ndumva ko ari kera cyane. Nta myaka ibiri ishize rwose. Umujya mwenshi tuyangiye kunda kubi. Hari igihe ayiteka rwose akanumera ati ngwino sha no urye ku biryo abasokuruza byatunze basokuruza bakajya bamara imyaka 100. Ariko kera narayiryaga nkumva akarata hano sinzi niba niyo ubu ngubu. Hari ukuntu abanyamujyi barayikora noneho bakavangamo akantu k'agafu k'imyumbati noneho ukumva rwose ni munange cyane. Ahubwo ikindi kintu ntaherutse, ubwo turi ku bijyanye n'umuganura n'ibikunda kugarukwaho ku muganura ibiribwa, hari ikindi kintu ntaherutse njya nkunda kubona cyane cyane nkatwe twirirwa ku mbuga nkoranyambaga, hari n'ukuntu bibona babifotoye ukavuga uti wow, hari ikintu bita amateke. Amateke urayaherutse? Amateke yayandi wana bafite ikintu cy'ifufu cyataye. Amateke ntabwo nyaherutse, ahubwo ikintu meruka ni imyumbati. Imyumbati yo ni rusange buriya nahoze mbona bashaka ejo ari inkuru nahoze mbona ngo buriya ngo ushaka iyo uriye imyumbati ushaka kuyisimbuza buriya ishobora kujya mu mwanya w'intuza w'umuceri. Vitamine intungamubiri zirimo zijya kungana. Ya reka rero tureke iby'umuganura duhanga amaso cyangwa se twerekeze ibyumvirizo byacu muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Turaza kureba nyine yuko mu gace ka Masisi ingabo za yase zongeye gukezwa nyuma yo gufungura umuhanda wari warafunzwe na Bazarendo. Ibyo tugiye kubigarukaho, twongere tugaruke
muri uruzinduko rwa Bemba igoma rwo ntago turi burureho nubwo mbona na makuru menshi arajya agaragara ariko buriya nabyo bifite icyo bivuze gusa arahurira na mugenzi we wa Kenya uwo bita Aden Bare Duare anawari igoma bagiye kuganira nyine ku bijyanye n'ubufatanye mu bijyanye n'ubwirinzi ikindi tuza kugarukaho nuko ingabo za Kenya ziri mu muri ziri ingabo za Afrika y'Iburasirazuba zashinzwe kwiba kwiba mucanga umuyandi magambo zirashinjwa ubujura ubujura turaza kubigarukaho turebe ariko turaza no kunyarukira muri Ukraine turebe Ukraine rwose ngo noneho yaba yatangiye kwinyara mu isunzu ikagaba igitero ku ngabo Ukraine ikoresheje drone zo mu mazi waruzi ko abana drone zo mu mazi burya se narinzi kabisa narinzi ko yize gutya rwose razo kwa ducyabakanga tubona yazohereje no ku birindiro by'ingabo z'u Burusiya zirwanira mu mazi ahantu hareparitse amato atari make y'intambara bakebuka rwose bumva ibintu birimo birabaturika noneho hari tutari twava no muri Kongo ariko wenda byo ntago turibuze kubitindaho ni ukubivugaho gutyo nuko nabonye ngo bahawe impuzankano ingabo za Kongo za impuzankano nshyashya impuzankano nta gihe gishize muri uyu mwaka n'ubundi bari bamuritse izindi impuzankano sinzi izi impuzankano bari kuzana buri munsi niba arizo zirimo zirazwa zikora akazi tunabyo wenda tushobora kubigira asanga arimo akantu rwose k'umwihariko kazafasha ingabo za Kongo kurwana neza duhere ku ihe duhere hakurya y'amazi duhere mu Burusiya mbere yuko tugaruka mu karere ari naho dusoreza ikiganiro igisirikare rero cya Ukraine cyifashishije drone zo mu mazi kuri uyu wa gatanu rwose mu rukerera ngo zagabye igitero ku birindiro by'ingabo zo mu mazi z'u Burusiya biherereye hafi y'icyambu cya Novorossiysk icyambu bivugwa ko ari ihuriro rikuru ry'ibicuruzwa u Burusiya bwohereza hanze kuvuga ngo ibicuruzwa u Burusiya bwohereza hanze hariya ahantu niho bikunze gukusanyirizwa ubundi bikahaguruka bijya mu bice bitandukanye by'isi mu gitondo cy'ukuri wa gatanu rero ngo izo drone zangije u Burusiya minisiteri y'ingabo y'u Burusiya yavuze ko ngo izo drone zabashije kwangizwa n'inamato y'intambara y'u Burusiya ariko nanone hari aho bigaragara Reuters iravuga ko umwe mu bwato bw'intambara bw'u Burusiya bwahangirikiye bikomeye cyane Niki gitero rero ngo cyatumye icyambu cya Novorossiysk gihagarika by'agateganyo ingendo zose z'amato nk'uko byatangajwe n'icyo bita Caspia Pipeline Consortium nyine gishinzwe hariya ahantu ahantu hakusanyirizwa peteroli u Burusiya bwohereza hanze abakoresha imbuga nkoranyambaga zo mu Burusiya bavuze ko bumvise ibintu biturika n'amasasu hafi ya kiriya cyambu mu gitondo cyo kuri wa gatanu byemezwa ngo biramutse byemejwe cyaba aricyo gitero cya mbere cya Ukraine kigabwe kuri kimwe mu byambu by'ubucuruzi by'u Burusiya nk'uko iyi nkuru yatangajwe na Reuters ivuga Caspian Pipeline Consortium itwara amavuta mu bigega biri i Novorossiysk yavuze ko icyambu cyahagaritse by'agateganyo ingendo zose z'ubwato ivuga ko kandi ibikoresho byayo bitigeze byangirika kandi gupakira peteroli ngo byo byakomeje gusa amashusho yashyizwe ku rubuga rwa internet kandi agakwirakwizwa n'ikinyamakuru cyo mu Burusiya gikorera ku internet bita Astra yerekanaga amato ava hafi y'inkombe urusaku rw'imbunda ruturuka ku rundi ruhande rw'inyanja ubwo amato yari ari ku nkombe bayahungishije ntago bari gutuma umuriro bayacanaho umuriro hanyuma rero Reuters ikavuga ko ngo ubwato bw'intambara bw'u Burusiya bwangirikiye cyane muri icyo gitero Ukraine rero urumva ko yatangije mu minsi yashize hashize nk'amezi abiri itangaje ko itangije ibitero byo gusubiza inyuma ingabo z'u Burusiya ni ukwinyara mu isunzu ni ukwi cyangwa byaba ari ukwinyara mu isunzu cyangwa tuvuge yuko Zelensky yafashe gahunda nyine noneho ikomeye
avuga ati reka nze noneho mbereke ko nanjye ndi umugabo byanjye ndi bahoze bavuga ko ndi umukomediye mbishyire ku ruhande nze mbanze ntwike Putin ubwo rero nahara handi nabaze mbona wa mugani yuko ngo amadrone ewana ari amadrone wahoze uvuga ngo bayakubise inshuro wa Rusiya nyine ubwo nabo birwanyeho ari amato yo mu y'intambara usanga nayo afite intwaro arasa ibisasu bita torpedo nabyo bigendera munsi y'amazi icyo gihe ndumva torpedo njya mbibona cyane muri ariya mafilime ari filime yitwa nigeze kureba y'Inyamerika mu gihe cya corona sinibuka izina ryayo niho nabiboneye by'amatopido cyangwa se ziriya ntambara n'ubundi ziba iyo ziriya ntambara zikunda kugwanirwa mu mazi nabonye ari hatari cyane Minisiteri rero y'ingabo y'Uburusiya mu itangazo ryayo ngo rigufi cyane yavuze ko igitero cy'amadrone abiri yo mu nyanja ya Ukraine ngo cyahise gikomwa mu nkokora byihuse ngo mu mazi ari hanze ya biriya birindiro by'ingabo ngo kandi izo drone ngo zangijwe cyangwa se zasenywe ariko nibavuga ukuntu uburyo kibyagenze gusa ubutasi bwa Ukraine bwo buvuga ko ubwato bw'Uburusiya bita Orenegorovsky Gorniak ubwato bw'intambara bw'Uburusiya ngo bwangiritse cyane ku buryo ngo butazongera gukora ubutumwa bw'intambara ubwo ni ukubaca nko kubica urutirigongo Ukraine reka avuga ko kino ari operasiyo yateguwe n'igisirikare cyo mu mazi cya Ukraine ndetse na SBU ni mu rwego rw'ubutasi bwa gisirikare muri Ukraine ubu se tuvuge ko Daniel tuvuge ko ari nk'imbanzirizamushinga yo kuba bakwirwanaho noneho ya ntabwo ari imbanziriza mushinga bino bimaze igihe mwese ni uje wumva ibitero bya drone by'Uburusi bya Ukraine i Moscow ariko ariko ni ukuvuga ngo urebuka ko nuza ejo bundi Zelensky yavuze ati ubu ngubu intambara igiye gusubira aho yaturutse ntari gutinya rero kugaba ibitero ku butaka bw'Uburusiya noneho muri iki gihe ariko unarebye usanga Ukraine yabaye iho mu kirenge cy'Uburusiya Uburusiya bwavuze ko ngo ari igikorwa gito cya gisirikare kidasanzwe bugiye gukora muri Ukraine ku buryo bwahita bunayigarurira byihuse ariko intambara yayibanye intambara abanye Ukraine bagaragaje ubutwari budasanzwe guhangana n'igihugu cya kabiri ku isi mu ngufu za gisirikare Ukraine itabarizwa no mu bihugu 30 ukihagararaho kuri uru rwego nubwo nyine yagiye ibona ubufasha support nibyo nayo kugarukaho yego ariko nta n'abasirikare wenda baba baravuye hanze nk'uko bijya bivugwa bivugwa ko ari abasirikare bamwe namwe baturukaze bajya kwifasha ariko mwibanga ntabwo ari benshi cyane ku buryo aribo baba barabujije Uburusiya kugera ku ntego zayo zo gukura ubutegetsi ariko se Deni iyi ntambara wagiye uyikurikira kenshi ya Rusiya na Ukraine tubona yuko wenda iyo M23 irwana na FARDC usanga ivuga iti dutegereje ibiganiro kugira ngo dushyire intwaro hasi ibikubiye mu masezerano byose nibimara kujyaho amahoro ahinde muri Ukraine bizagenda gute muri Ukraine ejo bundi Vladimir Putin yagize atya rwose aratungwa navuga ati twe twiteguye kuganira na Ukraine. Eh ni ukuvuga rero niwe Zelensky niwe uri kwikomanga ku gasozi. Ukraine yo ivuga ko nta kintu yavugana n'Uburusiya ingabo zayo zikiri ku butaka bwa Ukraine. So ubwo yandi magambo kugira ngo bize kugenda neza nuko Uburusiya bugomba kubanza bugakura ingabo bukawithdrawinga ingabo muri Ukraine. Hanyuma ibindi bikaza nyuma ibyo kuganira urumva rero ko ntabwo byoroshye na gato byoroshye kandi na Putin nawe buriya ewana shaka kugira buriya nawe kugira ngo ibyemezo yari yafashe abisubize inyuma ni gake cyane ashobora kugira gutya rwose akavuga ati reka abasi baragumayo
nta mpamvu yo kubakurayo. Ugasanga n'ubundi ikomeje kuba amaseri amaseri, kandi iyi ntambara ya Ukraine Denis yatangiye ari ibintu by'ibikino, niba ubyibuka neza. Yatangiye ari ibintu by'ibikino, abantu bakumva ngo agaca kanaka Kiev yarashwemo, yagabwemo ibitero, ukajya kumva noneho n'abandi bavuze bati twafashe umuyobozi w'Uburusiya uyu n'uyu gutyo gutyo gutyo, bikagenda bikururuka. Ariko nanone ntabwo twakwibagirwa ko byaje gutizwa umurindi n'ikintu bita media, itangazamakuru naryo ryagizemo uruhare. Iki cyumweru rero Uburusiya nabwo bwari bwagabye igitero ku nyanja, ku cyambu cya Odessa kiri ku nyanja yirabura, ndetse no ku cyambu cya Chornomorsk, aho abayobozi bavuze ko toni 60,000 by'ibinyampeke ngo byangiritse, kimwe no ku cyambu cya Danube. Urumva ko Ukraine ishobora kuba nayo yakoze igisa nko kwihorera kuri kino gitero. Zangano se bwo Putin yemereye Afurika ibyo binyampeke zise ko ari za Ukraine zabangiye, ugira ngo si nk'izo banakura muri Ukraine, buriya n'Uburusiya burazigira. Yes, nayo makuru agezweho muri Ukraine. Ndumva rero dushatse twakwigarukira mu karere tukareba uko byifashe mu burasirazuba bwa Congo. Gusa wenda mbere y'uko tuza, hari abasirikare babiri b'Abanyamerika nabo bo mu mazi bataye muri yombi, bashinjwa gutanga amabanga y'igisirikare ku Bushinwa. Ntabwo ngaho kabaye mu kanya nk'ako guhumbya, ushobora kujya kumva erega Leta Zunze Ubumwe za Amerika no kuzigambanira no kuzisenya bizoroha, kuko kiriya gihugu cyakira abantu b'imihanda yose. Hari n'abagenda rero bafite misiyo nk'abo Bashinwa, ubwo wasanga nabo basirikare rwose ari n'Abashinwa babandi b'Abanyamerika, ariko babaga mu gisirikare ari nasi. Ni bya bindi tujye twumva niba ari urwenya cyangwa niba ari byo, yuko ngo buriya ngo umwana wenda Ubushinwa bushoboka. Yes, nk'uko nabivugaga, abo basirikare ni Wen Heng Zhao na Jin Chao Wei. Abo bari abasirikare muri gisirikare cy'amazi cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bafashwe mu bice mu byiciro bitandukanye, bashinjwa gutanga amabanga ya gisirikare cyangwa ngo imipango ya gisirikare n'ikoranabuhanga rya gisirikare bakabiha Ubushinwa. Ibyo wari ubikomojeho nyine, nari ndimo nshaka gutanga nk'akantu k'urugero, ibyo bavugaga yuko bashobora kuba nabo ari nk'abatasi b'Ubushinwa ariko baba muri Amerika. Njya nkunda kumva sitori z'uko ngo nk'ubu ngubu Isiraheli ishobora kujya wenda nk'umugore ashobora kujya muri Koreya ya ruguru atwite, uwo mwana habyariye akaba ari we uzaba maneko. Barategura, ashobora gutegura umuntu uzaba atangira kubaha amakuru nko mu myaka 30 cyane. Wasanga rero nabo batitu baba barateguye bakavuga bati ni umuntu wacu, reka tumugezeyo tubanze turebe. Ariko nahise ko n'ejo bundi tubabonye wa mu yari umuyobozi wavugaga yuko Amerika ishobora kuba ikoreshwa na aliens cyangwa biriya bivejuru, ubwo wasanga biba byagoswe ya ngayo ngoko rero. Ubwo bakaba bagize gute, bacakiwe nyine, bacakiwe rwose ikoranabuhanga buri Bushinwa. Abashinwa mu bintu byo kwiba amabanga y'ibintu by'inganda, ibintu bya gisirikare, ni abahanga cyane. Buriya ibintu byose tubona bakora mu ikoranabuhanga ni amakopi paste baba bakuye ku ikoranabuhanga ryo muri Amerika, mu Bufaransa, hehe ahantu nk'abo baba baramaze kugera kure. Ok, twaje rero twaje imasisi. Masisi, ingabo za Yase rwose ngo zongeye gukezwa n'abaturage nyuma yo gufungura umuhanda wari wafunzwe na Bazalendo. Mu gihe mu minsi yashize zino ngabo zari zimerewe nabi, zotswe igitutu, zishinjwa gukorana na M23, bavuga bati ahubwo mwebwe nimunatahe musimburwe n'ingabo za Sadeke kuko mwebwe nta kintu mutumariye. Bikaba bivugwa rero ko umuhanda wari wafunzwe kuri uyu wa kane, umuhanda uva Karuba ujya Sake, wari wafunzwe n'inyeshyamba za Bazalendo
zigatangira kubasoresha no kuwambura abawukoresha. Uyu muhanda wari wafungiye ngo mu birometero bigera kuri 36 uvuye mu mujyi wa Goma ni muri Kivu y'Amajyaruguru, akaba ari umuhanda uhuza gurupama za Karuba, Mushaki na Shasha zo muri sheferi ya Bahunde. Ijwi rya Amerika rero ryagezeyo rivuga ko mu gihe cy'isaha nta modoka zashoboraga kuva Karuba zijya muri Sake cyangwa ngo zive Sake zijya Karuba. Amakuru akavuga ko izi nyeshyamba za Zarendo zigizwe n'insoresore zo muri ibyo bice zishyuzaga amafaranga ku modoka na moto kugira ngo zibashe gutambuka. Impamvu ni iyihe? Impamvu ingano ruro. Leta yari ibyo yazisezeranyije birimo kuzitaho, kuziha ibyo kurya, ibikoresho, ariko ibyo byose Leta ya Kongo rwose kubahiriza amasezerano ubanza ari ibintu bitari ibyabo. Bitari ibyayo pe. Ubwo nicyo cyatumye rero bigabiza imihanda cyane. Ariko njyewe bitewe n'uko Denis iba nta imitwe ishyirwaho ariko nta enforcement cyangwa idakurikirwa wenda ngo bayigorore, usanga niyo Leta yabigira ikibahereza. Aba bahungu nkurikije uko nkunda kubibona bashobora no kongera bakabirengaho bakanabikora. Bakanakora, bakanafunga iyo mihanda, bakanasoresha abaturage, kuko urabizi none se ni gake wagiye ubona bavuga yuko zino ngabo za Kongo sizihembwa. Nazo ubwazo zirabikora. Izo ntizibikora. None se ni ibyo byo kwiba uhetse umwana. Ni umuco noneho ushaka ko ari umuco uri mu Banyekongo. Ni umuco kabisa. Muri iyo mihanda rero yahari ahantu ngo usanga zino nyeshyamba zijujuruta zivuga ko Leta itazitaho, nta yandi mahitamo zifite usibye debrievu. Aritikire kenzi. Harya ni ya Mobutu. Ya Mobutu rwose. Sese ko waze banga. Ntabwo izigera iva mu mitwe y'Abanyekongo inaritikire. Umwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze muri gurupama ya Karuba bita Josue Bumvagato yatangaje ko igituma inyeshyamba za Zarendo zishinga bariyeri nyinshi mu mihanda, yatangaje nyine impamvu zibikora. Aho yageze ati ibibazo bya Wazarendo byagombye kuba byarangira iyaba guverinoma yubahirizaga ingingo zimwe na zimwe bitewe n'uko badakurikiranwa na Leta ya Kongo kandi ibakoresha, bagashaka amaramuko mu baturage, ariyo mpamvu bagenda bashyiraho ariya mabariyeri atemewe. Ati ubwo rero guverinoma ya Kongo nuko yagombye gukoresha bariya ba Wazarendo ibibuka, ikabaha umushahara, ikabaha ibikoresho, ikabaha ibyo kurya kugira ngo abaturage bataza guhura n'ingaruka za ba Wazarendo bagenda babateza. Aha rero utari waharenga, aha niho usanga bamwe mu baturage bahariya bifuza M23 kugira ngo iyo M23 ngo yintervenye, ntabwo iyo Wazarendo igira gute ifasha kugufunga nk'iyo mihanda igatuma abantu bagira gute bagenda. Izo ngabo rero za Yase nizo zaje gufungura uno muhanda, abagenzi imodoka zongera kubona inzira. Icyo gikorwa ngo kikaba cyashimishije abaturage bo muri two duce nubwo bari bamaze igihe basaba ko zino ngabo za Yase ziva muri iki gihugu. Aho umwe mu baturage yagize ati hano Yase iducungiye umutekano, turi kuryama tugasinzira nta kibazo, akazi karakomeje ku buryo ahandi bari kurara hanze bari no kwiruka ariko twe turatuje nta kibazo gihari, dufite umutekano. Mese ubundi zino ngabo za Yase zari zarabujije umutekano ko ari za propaganda usanga ziva ku muntu umwe zikagenda. Ubundi ingabo za Yase ikintu bapfaga nazo nuko zitarasa M23. Kandi mu byabizanye ntago kurasa birimo. Ntago birimo. Ahubwo icyo ntazi niba Sadeke yo niza kurasa bizaba biri mu nshingano. Ese bya Sadeke ubundi harya ngo ni mu kwa cyenda. Kwa cyenda cyane rwose. Ariko hagati aho mbere yuko ziza mu buryo bwa official mu minsi ishize twabonye nyine amakuru ariko ntabwo hagazweho byasaga nkaho ari nabyita gute amakuru acaracara ko zangabo 600 ngo zayo ngo zaba zarageze ariko byari amakuru atari aho ngaho acaracara. Ubwo rero niziza kuko niba zizaza
nje icyo nibaza niba mission yazo izabitandukanye ni ya iziryangabo za Afrika nyine y'Iburasirazuba niba zizaza zirasa cyangwa nibazo nazo zizaza zicumbukuriraho izo za yasezaye zigejeje icyo nicyo wenda tuzamenya umunsi bageze kuri tere niba koko bazaza. Undi muturage rero wahariye yavuze ati ingabo za Wazalendo yasikigera hano zaragiye yasizigera tubanye neza nta kibazo nta muturage wahohoterwa cyangwa ngo agire icyo bajyana ngo yasiryame ahubwo iyo Wazalendo bajyanye nk'inka yasihuta kujya kuzifata ikabungabunga umutekano w'abaturage nta kibazo. Mu gihe rero undi wo muri Karuba avuga ko izinyeshyamba zikoreshwa na leta zabajujubije aho yageze ati hari ba Wazalendo babaga hano banateshaga abaturage umutwe hakaba n'igihe baje ninjoro bakarara barasagura hagera igihe babafatira umwanzuro ubu na Muzalendo wagera hano yambaye impuzankano niyo yakwambara impuzankano aho afite ikibari yabageze hano bakamutegeka gukuramo impuzankano akabanza akajya kuyikuramo wenda aje nko gusura nk'umuryango we akabona kugaruka mu isantire ariko atambaye uniform. Abaturage bakaba bemeza ko kuva inyeshyamba za Wazalendo zavanwa muri kariya gace umutekano ugenda urushaho kuba mwiza itandukaniro rikaba ari uko ingabo za yase nta muntu zambura nta muntu zishotora ariko mu Wazalendo rwose ngo mwarahuraga akaba yagukubitira ubusa cyangwa akakwambura ibyo ufite ubwo twabageranya na n'agakundi ka agatsiko kigeze kwaduka mu Bugesera bitaga Interagahanga. Interagahanga urazibuka? Wazalendo nyine izo ibyo ngibyo Wazalendo nuko babayeho kuva kera bakiri mu mitwe itandukanye y'inyeshyamba bari batunzwe no kwambura no gutera ubwoba abaturage kugira ngo babone amaramuko. Nimba rero leta yarabijeje ko izabita ariko ikabita ari kubitaho ahubwo nibwo bigiye gukaraba bazajya bambura abaturage sibyo noneho abaturage bagerageze kwirwanaho hanyuma noneho havemo imirwano n'imivurungatano ndetse bamwe banapfe banicwe. Ahubwo se zino nyeshyamba uribuka ko leta zihaye ibikoresho birimo intwaro ibiki byose umunsi M23 akazi kayo karangiye cyangwa M23 ikajya muri za nkambi bajya bavuga nubwo itabikozwa cyangwa se wenda ikavuga iteka cyangwa ikirukanwa nabyo tubisapoze ikirukanwa zino Wazalendo zo ikibazo cyazo kizakemuka gute bazazambura imbunda bazihaye bikunde ntabwo byakunda nge uko mbibona ntabwo byakunda niyo bagerageza zakongera zigashaka andi mayeri zazajya mu mashyamba aho ngaho ahubwo ikibazo ni kimwe ba baturage urabona yuko n'izi Wazalendo akenshi zikunda kwibasira n'aba Rwanda fone sibyo ntekereza yuko mu gihe M23 n'ubundi yabi idahari bazabiraramo kabisa nese ugira ngo bose ba Wazalendo bantu ba Wazalendo bamwe na bamwe bose ugira ngo sibavuga ikinyarwanda. Okay, no. Si banyatura na FDR bose ugira ngo bose si ba Rwandophone ahubwo uvuga ngo bibasira abatutsi bakongomani bavuga ururimi rw'ikinyarwanda ariko by'umwihariko abatutsi ahubwo nanjye ubwo nibyo nari ndimo nkomozaho ko umunsi M23 yagiye cyangwa se yaba itagikomeje cyangwa zirangabo za yase zitari hari baba barashize ni ukuvuga ngo ahangaha iki polemike bizateza aba ba Wazalendo nibadahabwa ibyo nyine leta yabemereye bazajya bajya kubikura muri abo baturage ariko noneho by'umwihariko bibande kuri ba batutsi b'abanyekongo sibyo kubera ko akenshi baba ubundi kubana na M23 cyagushyigikira cyane kandi kubera ko usanga nyine naborozi bitungiwe n'ibikomoka ku nka noneho usange baragiye barongiye barazitemaguye nuko n'ubundi zimwe bazimaze usange barazinyaze noneho ba batutsi usange basigaye iheruheru nta muntu n'umwe ibyivuga nibyo M23 iramutse itsinzwe ikava hariya abatutsi baba bagowe bahuye ni genocide rwose yahita ishyirwa mu bikorwa niyo mpamvu rero nyine Wazalendo ikomeje guteza ikibazo
ariko byose bituruka kuki kuri ubwo buyobozi n'ubundi bwaki bwa Kongo bwa leta ya Kongo budashaka ko aba baturage baho bose babona serivisi zingana. Ya ubwo sinzi niba yitwaye vote tukajya noneho kuri ziyangabo za yasengo zishinjwa twakomerezaho n'ubundi tugakomerezaho amakuru avuga yuko ngo bazagize gute zishinjwa ubujura ngo zirimo ziriba imicanga. Yari ni societe civile yo muri teritwari ya Nyiragongo aho yatangaje ejo kuwa kane ko hari ibikorwa byadutse ngo biri gukorwa n'ingabo za East Africa ngo zirimo gucukura umucanga ngo ku musozi wa Nyundo ku gasozi ka Nyundo muri groupe ya Buhumba muri teritwari ya Nyiragongo. Perezida w'iyi societe civile yitwa Mambo Kawaya Jean Claude avuga ko zino ngabo ngo zirimo ngo zirangiza imirima ngo za ngo y'abaturage ngo zirimo ngo zicukuramo imicanga ngo ku gasozi ka Nyundo. Bari kuvuga ko rwose ngo barimo gukoresha na za traktori. Nk'uyu mugabo yagize ati traktori za yase ati ziri mu gikorwa rwose cyo gucukura umucanga ku gasozi ka Nyundo muri gupuma Buhumba mu giturage cyangwa mu mudugudu wa Rwibiranga. Ariko hano hantu koko ni muri Kongo, ni mu Rwanda. Yumva amazina nka Rwibiranga, uzi ko ari n'amazina wumva ari Ikinyarwanda kurusha icyo twebwe cy'umwimerere. Icyo kindi cy'umwimerere urabona hari ukuntu amazina ya kera cyane cyane y'abasokuruza ugasanga ewana ariyo kiriyo rwose. Bavuga rero ko uno mugabo yavuze ko ingabo za Kenya ngo zirimo kiriya gice cyo mu Kivu y'Amajyaruguru ngo zaba ngo iranga vega konose ngo zaba zirimo zirakorana n'umukoloneli ngo muri M23 ngo zazara bibyumvikanye mu koloneli muri M23 mbere yo gutangira ibyo bikorwa. Ngo amakuru atandukanye akavuga ko izo ngabo ngo kufatanya nyine ngo nabo bita abaterabwoba ba M23 ngo wigrade cyangwa ipeti rya koloneli aribo batangije ibyo bikorwa. Iyo ni koti yarazanye. Ubwo rero nkibaza se uyu mucanga noneho amabuye y'agaciro avuyeho uyu mucanga hariya kare niwo ugeze uvuga uti wenda wasanga ari wo barimo bakoresha mu buryo bwa blocage ego muri bya birindiro byabo ugasanga noneho abababonye baravuze bati badusahuye kabaye. Ariko mu by'ukuri sinumva ukuntu ahantu hari ibirombe bya zahabu wajya gucukura umucanga guze uwo mucanga ahandi waba wawubuze wasanga urimo cyangwa se wa mugani akaba harimo ubundi butunzi twe tutumva. Ariko mu by'ukuri sintekereza yuko byaba biramutse byanabaye byaba ari ibintu bigahitse deni ntabwo simpamya ko byaba ari byo. Gusa aba igisirikare cya Kenya cyo cyateye utwatse ntabwo birumvikana birumvikana cyane cyane kandi ariko urabizi ko zagiye izi ngabo za EAC ariko by'umwihariko izi za Kenya urabizi ko zagiye zikunda gutungwa hagatoki na leta ya Congo bavuga yuko ngo bakorana na M23. Ibyo rero ntekereza yuko byaba ari mu bindi bintu wenda byaba ari nko kuziharabika sibyo ko nabo barumva babihakanye bavuze batereka reka muraduha amahoro ntago twebwe twajya kwibara ibintu by'imicanga nkaho mbese nawe urashaka formule yabyo kumva ntago irimo kuboneka. Ya ngayo nguko hanyuma ziriya mpuzankano se za FARDC zo uko bahora bazibapangira buri mwaka buriya hari icyo zirimo gushaka gusobanura hari icyo zishaka gusobanura shabazi muri iki itangazamakuru rwose kuri uyu wa kane impuzankano mbi zibonye nabura kubivuga nazibonye ati izo baheruka kwerekana zo zageragezaga ariko izindi zizo zancanze noneho barazambara ukajyanwa wangane ntizibakwiye. Rero uno mu general major bita Kipongo rero ngo ni sous chef d'état major ushinzwe ibi bikoresho
niwe wazimurikiye itangazamakuru ati rwose ubu ngubu dufite izindi mpuzankano nshyashya. Ariko se ubu barumva ari ibintu birenze Deni. Ariko barumva ari ibintu birenze. Oya, ibyo ni ibisanzwe. No mu Rwanda abonye ko iyo duhinduye inifomu igisirikare kirabitangaza kugira ngo nyine abaturage babimenye. Ariko ikintu kiri kunangaza hano kuri runo ruhande rwa FRDC ni uko barimo barazana impuzankano nshyashya buri munsi buri munsi. Ntabwo wasanga kuko nta mezi rwose agera muri atatu ashize. Ariko Deni, wowe usibye kuba ari impuzankano, ntese ntabwo ubona ko bagura ibikoresho bya buri kanya kandi no kubikoresha batazi no kubikoresha. Aha ngaho buriya rero bisa nkaho ngira ari ukushaka kugaragaza ko amafaranga arahari, ibintu nk'ibyo ngibyo kugira ngo bagire gute berekane ko ari ibintu bikaza. Ariko se wa magani buriya buri mwaka nibyo buriya byo si harimo mwaka buri mezi si harimo bya bindi byo kwangiza ubwo umutungo w'igihugu. Ntiwamenya rwose. Ariko bo wenda ibya gisirikare bigira ibyabyo nta wamenya. Ndabona rero ku kibuga cy'indege cya Goma ifoto ndi kubonaho Jean Pierre Bemba asohotse mu ndege asuhuzwa n'uwo bita guverineri Constant Ndima wegeranye na General Chiko Chitambwe. Uyu mugabo sinamuherukaga nawe Chiko si wawundi bajyaga bavuga ko bamurashe agahunga ubwo yongeye yahagarutse nyine. Uyu ni umugare w'ingabo ariko ni umusore Deni ushinzwe operation muri FRDC. Bari bagiye kwakira Jean Pierre Bemba ni minisitiri w'ingabo, bivugwa ko ari Goma aho agomba guhurira na mugenzi we wa Kenya uwo bita Aden Bare Duare. Ako Chiko ni umusore. Ni igisore kabisa. Yariye kabisa ubugari bwaragiye burabyita ni kwanga. Ni kwanga kabisa ni sambaza byaragiye. Kwanga na sambaza. Biramucengera. Biramufata. Ubwo ruzinduka ariko ntago bavuzeho byinshi. Nta makuru menshi arajya ahagaragara. Se cyari rwari rugamije iki? Gusa hano bavuga ko ngo c'est pour une mission d'évaluation conjointe de la coopération dans le domaine de la défense. Ubwo ni ibijyanye nyine no kureba imikoranire, kongera gusuzuma iby'imikoranire cyangwa ubufatanye mu bijyanye n'ubwirinzi. Ya ngayo nguko sinzi niba wenda hari utundi waba wabonye ducaracara cyangwa se niba twagana ku musozo. Twagana ku musozo ariko mbere ko tujyana ku musozo muri nitwabura kureba muri Nigeria. Muri Nigeria nyine ibintu biracyari kwa kundi. Hari ahantu nabonye bavuga ko ingabo za Nigeria zigiye kuba deployed tayari hafi y'umupaka wa Nigeria. Ingabo za Nigeria? Za Nigeria. Hari ahantu nabonye zirimo ngo zirisuganya zenda koherezwa ku mupaka wa Nigeria. Mu gihe muri Senegal ho hadutse imyigaragambyo rwose ngo iri kwamagana ko Senegal yakohereza ingabo muri Nigeria kujya gukuraho bari abahiritse ubutegetsi. Mu gihe leta ya Senegal yo yemeje ko iri tayari kohereza ingabo. Ariko aba bantu shangire ejo nibyo twabuze tugarukaho ubumwe bwa Afurika ni hatari kabisa. Ni gute ufata igihugu mwegeranye kirimo, kuko abantu benshi cyangwa se abasesenguzi bavuga ko iriya kudeta nubwo kudeta n'ubundi itari mu byemewe mu bijyanye n'amasezerano mpuzamahanga, ariko hari abenshi bavuga ko iriya kudeta ubundi yari ikenewe. Yari ikenewe gute? Kubera ko bariya Abafaransa mu buryo bwo gushaka kugira gute ngo kwigizayo kwerimina uruhare rw'Abafaransa muri kiriya gihugu bitewe n'uko uriya muperezida ari uriya Bazoum yari yasaga nk'aho ari igikoresho cya bariya Bafaransa. Ariko se umuntu umaze imyaka ibiri ku butegetsi ni gute batamuha n'amahirwe ngo abanze byibuze anigaragaze? Wenda muri ayo myaka ibiri nibwo bamuburebye babona imikorere ye, babona ntabwo ari urimo kwikoresha. Abasirikare bo mu burengerazuba bwa Afurika nabo byabo ntabwo ari shyashya. Hashobora kuba hari ikindi kintu kirimo kirabakoresha.
ibintu ni bibiri deni ibintu bihakana. ni bibiri aba baturage aba baturage cyangwa se abo basirikare abari abasirikare bahiritse ubutegetsi ibintu ni bibiri bashobora kuba koko barabyitegeze bakabona arakoreshwa cyangwa se hakaba harimo nka kandi kaboko kunuza kabarusiya nkuko bikomeje kugenda bivugwa ibyo bintu byose ushobora kubyubakira uvuga ko byose bishoboka gusa rero CDAO ubwo tutegereje ku cyumweru nanjye nayo matsiko sinakubwiye yuko ndahangara zabirangiye tushobora kujya kubona tukabona CDAO rwose irashotse irangajwe imbere na Nigeria Nigeria bivuga ko irimo irashyira bino bintu imbere cyane ibirimo cyane kubera inkunga ngo ihabwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika bijyanye n'igisirikare binyuze muri Afrikom inkunga ikomeye kimwe n'uko wasanga Amerika yatangiye gutangatanga biriya bihugu ati nimudakura uriya mugabo namwe turacana umubano ibiki n'ibiki ugasanga rero bibaye bya bindi uriya muperezida wo muri Burkina Faso wa musore w'umusirikare yavugiye i Moscow ati turambiwe abategetsi ati babyina buruko mata ibihugu akuru y'akagozi ngo ni ba marionete nabonye nyuma ya kiriya kiganiro yagize abasesenguzi benshi baragiye babigarukaho bati nawe urakurikira Sankara baravuga bati rwose nubwo uri Sankara wazutse ariko ayo magambo bavuze bariya bagashaka bahake ntago bayishimira ariko ubona yuko rwose hari umuperezida uhagaze neza ukiri umujene ngayo ngoko kiganiro reka dusoreze aho ngaho abantu bacu ariko reka tubasuhuze tubifuriza kugira weekend nziza Deni reka tubasuhuze tubifuriza kugira weekend nziza n'umuganura mwiza abo ngabo haba harimo abantu bagiye batandukanye n'ubundi nk'uko twahoze tubivuga hari abari hano mu gihugu hari abari muri West Africa East Africa ndetse no muri Afrika y'Amajyepfo ariko ntago njya nkunda kubona bari muri Maghreb biriya bihugu bya mu Barabu cyangwa by'amajyaruguru ya Afurika ntago njya nkunda kubabona cyane niba bahari nabo bazatwigaragariza batubwire bati tubakurikira turi hehe turi muri Afurika y'Amajyaruguru gusa muri Aziya muri Middle East ho bariyo abayazidi bari muri Arabia Saudite hari n'abari Dubai badukurikira reka rero twisurize Marie Goretti ari Monaco mu Bufaransa uziko ntago narinze ahaba wa niho abarizwa rwose ni umuntu utajya ubura ku kiganiro cyose cya Bwiza TV we na Chris Jane Benita Gasore Singleto muri abantu b'ingenzi n'abandi we Epiphany ba François Habyarimana babimenya Imana muvunyi mwese rwose n'abandi mukomeze mugire ibihe byiza tubifurije weekend nziza umunsi mwiza w'umuganura sinzi riba no mu Bufaransa mwawizije Marie Goretti we tubwire ko diaspora nyarwanda hari ikintu igeze itegura hano hari undi mu hari abandi bantu bo bita ngo ni Chiza Paterne uramuzi nundi bita ngo ninde ni Byiringiro Enoch akaba nundi bita Dias Connect abo uramuherutse Dias ngo yaba hari rwose ubwo hariho na Christian wamvuze n'ubundi ba Chantal Makuraza ba Ngabo niyo ba Mugwaneza Innocent Alexi Gasirabo Ngabo Ibrahim mwese nundi bita ngo ni Darius Rutaha hariho bita Rudahunga Theoneste hari nundi na Sef Kungaruye Eric n'abandi Denis reka dushimire abadukurikiye tunabasaba yuko bakomeza bakakora share comment na like ariko nanone batibagiwe gusoma bwiza.com ni ikinyamakuru n'ubundi kihuza cyangwa se gikubiye mu kigo kimwe tubasaba yuko bazajya badukurikira n'ubundi bagasoma ndetse n'amakuru bagiye babona hirya no hino agiye atandukanye bakaba badusangiza natwe mu buryo
bumwe kugira ngo natwe tuyasangize abandi mu bundi buryo. So rero reka tubashimire tuvuga tuti muri abakunzi bakadasohoka ikiganiro uruvugiro ni mu cyumweru gitatu, bifuriza kugira weekend nziza n'umunsi mwiza w'umuganura. Bye bye, murakoze.